bajya kuryama yagiye kuryama barahamagara mami good night yakunga ko barakaje cyane ibyo bize byose niyo wambwira izina ryawe agira cyane ngo ambaza nk'abantu nk'abantu duheruka guturana nka 2005 uyu kakubaza ati kanaka yagiye he yarapfuye akabikubaza kuko atamuherutse kwiga bo ikintu cyabo babesi nta no gushaka kwiga barabirekrama umva babishaka barabishaka cyane kwiga uyu arafata n'ikaramu arayifata ukabona yandika kandi ari ukuze ari kuriya urareba ko n'intoki zimaze kugira gutya ariko aracyifatira nk'igikombe akanywa abonye kwanga ariko birangora nk'ubu nko kugira ngo yashatse kwituma arahamagara cyane agahamagara bose agahamagara ukaza mushyira kuri paki ituma akabwira ati narangije ukamukuraho ukajyana wabonye ko bavuga mbese ko bakubwira n'icyongereza kubera umwarimu wajyaga kocinga abana b'abakuru babo hano buriya nibyo bagiye bamukura hari n'igihe gusaba kube n'abatwara nk'iririma bavuga ko umushinga mu kibi kirababigisha ntibyashoboka nshuti za Freemax TV ndabasuhuje kandi nizere ko mumeze neza aho muri mu bice bitandukanye muri kumwe na Ngabo Jules Jean Pasteur ni ka kazi kenshi kandi gakomeye dufite umwaka dukomeje gukora uyu munsi turi muri Rukomo ni muri Nyagatare aho twasuye umuryango ufite abana babiri bafite ikibazo n'ikibazo kugeza uyu munsi abagiye batarasobanukirwa tugiye kuganira n'umubyeyi wabo atubwira uko byatangiye mukomeze mubane natwe kandi kubadukurikiye bwa mbere mwibuke gukora subscribe kugira ngo dukomezanye muri kano kazi kenshi ikandi gakomeye Julius yavuze itariki 21 z'ukwa gatatu mu 2002 abaho ari umwana muzima ndamukingiza inkingo zose ubuzima bwose turabukurikirana ari umwana umeze neza no mu biro n'icyo agenda neza ariko nyuma yabwo yujuje imyaka 3 atangira kugenda umubiri nayo ntiwagira ariko atangira kugenda ubona acika intege ukabakamba no guhaguruka bigenda byanga bivuko yagiye yonga mbega bigeze nko mu myaka 6-7 nibwo yagaragaje ubumuga atakibasha kongera guhaguruka atakibasha kugira gute ariko akomeza kurwanya akajya kambakamba yakambakamba igihe kinini kugeza n'ubu wabonye ko arwana nabyo agenda rutse ko amaje kwiremerera ubuzima bwe rero nubwo byarangoye cyane nabonye amaje kumugara bintesha nk'umutwe bibi bintu birebire kuri jye nshakisha amafaranga njya mu bibina nagiye Gatagara ngeze Gatagara mu 2005 nibwo nageze Gatagara inka zari tarakwira mu gihugu ageze y'ubworo buramwica yawe ari evoka ari ibyo kurya akajya ruka amazi atangira kuremba bahita bareba uko abaye badutransfera igahini igahini namaze amezi 5-2005 amaraso ye barayafashe bayajyana hanze baraza baravuga ngo nta ndwara duhita tugaruka naho ngaha mbega ikintu cyaje kunca intege nibwo nahise ngira inda iyo umwana umukurikira ncika intege ngo ni uko ubuzima bwe ni uko hanyuma y'umwana wamukurikiye ndamubyara bamuzima yuzuje amezi 7 ahaguruka yiruka agenda bibaho nibwo biratinda bimara igihe kinini ko kubona navuze ngo sinongera no kubyara ngo nimwita cyuzuzo bibaho urumva ko we yavutse 2002 nibwo nagize inda yuriya nibwo namubyaye uriya mutoya mwebaze Deusi abaho nawe ari umwana muzima umeze neza ahaguruka akajya yuriza intebe agenda hose akurikira abandi bana mu nyarage mu muhanda aho nawe wari ukuntu yarwaye we yagize umuriro iwe byaje ibintu utashobora utamenya uburyo byaje wagira umuriro wasa n'urwaye malariya nari umujyanama w'ubuzima mujyana kwa muganga tutarahabwa uburenganzira bwo gukorerwa tederi mujyana kwa muganga si kwa muganga malariya irabura bampa imiti yenda yarafitemo nk'ubicurane n'urukororo ziraza ndabimuha bikize umwana nawe yajya yica namwicaza ukabona aragira cyo arabonda tangira kugira byose biroye bituruka nko muri iki gice ariko barabasuzumye ko ari mbasa baragize bite birango birabura nawe mbona abaye kuriya nubwo buzima
bwabo myaka nabayemo kwa muganga ukuntu bingora arigimba nababuze umukozi ugasanga kubaterura birangora uyu nguyu uretse kwa mbere yarwaye ubundi yagiraga ibiro byinshi cyane ku buryo utanamuteruraga ngo umubashe ishaka rero guhora nitwara ritegomba n'umukozi abafashe rero nafite umwana w'umukozi tumaranye imyaka 9 umukobwa ahita yigenderwa yagiye gushakisha ubuzima bwe wabo n'iki ndaho niyo ndwana nabo yabuzukuru badahari ngo babafashe mbega buriya nterura hejuru akagaka wabonye kano gatoya kakaterura amaboko amaguru kamushyira ku kagare ndetse ko na leta yagiye ikomeza idufasha uduha utugare baradufite buri umwe afite ake ubuzima bwabo rero nubwo nigihe nigeze kujya mu mushinga nsaba ko bamfasha ko wabonye ko bavuga mvuze ko bakubwira n'icyongereza kubera umwarimu wajyaga kocinga abana b'abakuru babo hano buriya nibyo bagiye bamukura hari nigeze gusaba ngombe n'abatwara nk'iririma bavuga ko mu mushinga mu kibi kirababigisha ntibyashoboka mbega inahangaha nta imishinga yigenda ikurikirana bene nk'aba ntabwo inaha yigeze ikunda kuhagera mu murenge wa Rukomo wari division ubwo aho nayo ndi gahini harabazanagaga na wari division bibavanye mu cyaro ukawigiye mbona ntabwo umushinga wigeze ukorera inaha ngaha nicyo kibazo nagize ariko waba biga kubera ko ubureba uyu we n'ikaramu arayifata imweretse ikintu arayifata akakwereka ko ashaka kuba yafata hanyuma bo kuvuka bose bavutse neza ndetse ukabona bakora nk'abandi bana cyane mu kuvuka mu buba twita nagiraga inda ikamera nk'izindi nda nkano nkanabyara neza nkakurikiranwa nkakurikiza inkingo no kwipimisha uko bisabwa nta kibazo nigeze ngira mu kubyara kwabo nta ndwo nigeze mbagwa kuva mbyaye naya minsi ya mbere ukabona umwana ari gukura neza neza umwana mu guhera ku avutse ku munsi wa mbere kugeza mu myaka 2 umwana bameze neza akura neza n'inkingo zikurikiza neza ugusagize nk'ikibazo kwa muganga kigaragara ntibakenyereka ntacyo bigeze nabo birabatonda niyo babonye babaye gutya baravuga si ku mwana avutse neza twamukurikiranye neza byaje bite n'ibintu byiza na gutyo gusa n'ibintu byiza na gutyo rwose kuba basigaye bamfasha basaba kubafotoza uyu nguyu yageze igihe cyo ntiyifotoje ariko twarabisabye kugira ngo ubumuga bwe babushyire mu cyiciro n'ibyo leta nk'uko leta ibisabwa nta bindi ko bimeze hanyuma ubu bumuga bafite wenda ni ubw'ingingo uretse ko bigenda byafekta no mu mvugire yabo ukabona ariko baravuga ubumuga izina ryawe ugarutse yaza arikubwira akanabaza ati nk'ejo bundi nabwe ntimukesha enda kohereza umuntu abantu babagira gutya ngo bazatujyana kwiga bo ikintu cyabo babesha nta n'ugushaka kwiga barabireklama umva babishaka barabishaka cyane kwiga shaka kwiga yego hanyuma umugongo n'agatuzu ubona nabyo bifite ikibazo byagenze ute kandi atari kubavutse ntabwo ari kubavutse bavutse neza mbona ni ukwicara cyane kwicara cyane nangwa se kuryama cyane ubu hari igihe bicara mu kagare uyu akavuga ati njya kagare sinshaka no kwicaramo garatuma mugara ndabyimba ibirenge bakakavamo bakajya hasi niko bavuga karababangamira akagare akicaramo akagenda akajya nk'umunkaruguru iyo bakamana bakamugira n'umuhanda akareba icaho akagira ati ndavamo ndumva bimugaza yangiza ati ndashaka ati mugongo ndumva ubabara kanicare mu kagare akagarama n'ibyo hanyuma mu mutwe ho wenda nta kibazo kirimo nta kibazo bajye bagira mu mutwe nonese wumvise uko akubwirotse ko niba ari imitsi kudakora icyo gituma batavuga neza ariko na mbere bagiye bavugaga neza ariko biragenda bigabanyuka sinzi baravugaga neza cyane na nyuma yuko bafashwe n'ubu burwayi baravugaga uburwayi bwabafataga urumva bari batoya bavuga neza ariko agakomeza akavuga ariko nko mu myaka 10 uyu nguyu wumvise atavuga se ni imitsi ngira ngo idakora n'igabanya ituma batavuga neza ntabwo bigeze bakorera ubugorozi bw'ingingo se ngo ariwe ko byakunda nakubwira ngo bigahine n'abaga bari baramwambitse n'ibyuma ngo bita ntibari pareye n'ibiki bamushyiragamo ariko barebaga ko yari akomeye bareba hano ko yari umwana umeze neza ariko barabimwambikaga nko mu bibero kugira ngo ahagarare nta kintu byabamariraga ntacyo
uba wumva bagiye nko mu ishuri bajya biga bagafata bafata none se buri umva ibyo ticajyaga bigisha wa mugara tari kubyo yakubwiraga nkubu bajya kuryama iyo bagiye kuryama barahamamagara mami good night yakunga ko barakaje cyane ibyo bize byose niyo wambwira izina ryawe agira atya rwo ambaza nk'abantu nk'abantu duheruka guturana nka 2005 uyu kakubaza ati kanaka yagiye he yarapfuye akabikubaza kuko atamuherutse hanyuma mujya muganira mugahuza urugwiro nabo cyane uzi urwenya ni urwenya cyane agira urwenya iyo muganira bumva bitsa kuki cyane intekerezo zabo ubwo ejo bundi uyu nguyu yarantubwiye ngo arashaka umugore hariho uwaje aramubwira ati bati noneho ati ndagira ngo tubane amureba aturi mubi ntabwo nkushaka noneho akajya atera akabyino ngo abageni babo basezeranye ngo padiri yabambika impeta uwo agafata umwenda akitwikira akayihisha ntabwo mushaka ati ni rubi ubu ngubu afite sinamwemera hari umukobwa wari wigeze gukora aha yaramukundaga cyane hanyuma agenda ajya gukora ahandi none ngo yatwaye inda yarabyaye noneho ejo mushiki aramubwira ati sati muhawe ko yabyaye bite byawe nta kibazo ndamukunda ati n'uwo mwana azamuzane tumurere n'uwanjye nibyo ariko uri uyu nguyu ko uyu niwe ubivuga kuko ageze mu zabukuru ariko uriya ntabyabaye abivuga ariko ariko abantu bamwendereje cyangwa niyo muganira bumva iyo tuganira ariko agira urwenya cyane akabivuga hari umuntu ajya abona wenda hari umukobwa muza akunda muri karitsiye yakundaga uwo mukobwa cyane muhawe niwe yakundaga cyane hanyuma nawe ku ishuri aba yumva yajyayo hagiye bagize imyaka ingahe uyu nguyu imyaka 20 20 yuzuye amaze kuba umusore yarabisabaga cyane kujya ku ishuri nawe uriya mutoya uriya muto nawe arabikunda cyane ntakubwira tice yabaga ari ahangaha kocinga abandi bana nabo bakicara aho ngaho ibyo ababwira igihe abandi bana bari mu mikoro nawe akabahamagara ukurikije bombi ikibazo cyabo ko kimeze kiri ku rwego rumwe cyangwa ntabwo si ibindi ntabwo bimeze kimwe uyu arafata n'ikaramu arayifata ukabona yandika kandi ari ukuze ari kuriya urareba ko n'intoki zimaze kugira gutya ariko aracyifatira nk'igikombe akanywa abonye kwanga ariko birangora nk'ubu nko kugira ngo yashatse kwituma arahamagara cyane agahamagara bose ugahamagara ukaza mushyira kuri pa kwituma akabwira ati narangije ukamukuraho ukajyana kandi ubwo binyaraho oya arahamagara barahamagara bafite uducupa twabo bakatunyaramo umwihariko agenda ukazimena hanyuma umaze kubona abana bigenze gutya kandi bari bazima wabyakiriye ute njye nariyakiriye nk'umuntu usenga burya imana iha umusaraba umuntu kuwuheka ireba uwo ubishoboye ntabyakiriye kandi n'uwo twashakanye yarabyakiriye nta kibazo yigeze abigiramo ubu biba mu nshingano iyo yabuze igiceri cyo kubatahanira biswi arababara ariko iyo bahingutse mu rugo akavuga baramwumva uyanumva cyane kuturusha akana ati umuntu arakoma kanaka aravuze umuntu avugira mu muhanda akabimubwira akabitubwira ati umuntu araje tugakingura wabuzikubwira ngo wambaye neza hanyuma hanze ho mu miryango mu baturanyi ho mu babifashe gute kubona abana barwaye gutya maze babifata gute ku iki nyine ko abari ibyanjye ntabwo bavuga kanaka meze gutya bakoze ibi kugira ngo bigende gutyo ibintu nk'ibyo ariko ibyo ntacyo byabimbwira koko ubuzima babayemo n'umuntu mukuru hari igihe abaho ukabona ararwaye bibaye ko nk'umuntu usenga nk'umuntu wagiye mu marwariro menshi nagiye mpura n'ibibazo nk'ibyo nkabibona ntacyo ngiye bijya bintwara narabyakiriye ubu nababi barabizi ko bafite ikibazo cyane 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 uyu nguyu hari n'ubwo abwira umuntu ati waje ukantera ati mama arwaye umugongo ntabwo ashobora kunterura
narabyakira akabwira umuntu ati mama ntiyashobora tinga n'umufasha ubona babyakira narabyakira kandi burya uyu mwana yamaze kumugana asa naho ntaye umutwe nanjye ndahaguruka ndahagara nkagenda ntasinzire nkagenda ndarandira nshakisha amafaranga mu kibina ndagenda ngigatagara amaraso yamaje kuyafata avuze ngo nta ndwara nahise niyakira nsaba Imana kunkomeza ndakomera kandi n'uwamukurikiye abaye muzima ashima Imana ubwo ni uko mu buzima bibaho hanyuma uriya muto niwe muhererezi wawe niwe mutoye bucura arasetse na buriya sinzi icyatumye atabikubwira akubwira amazina yayo arangiza akubwira ko ari bucura arabizi arabizi hanyuma mama ni iki wabwira abadukurikiye ubu se nababwira iki nibyo nyine no kwiyakira aba banyumva bajye bansengera nkomeze gukomera no gukomeza umutima ntarindi hari ababyeyi babona abana bagize ikibazo nka gutya bakabatererana bakabazirikira mu nzu cyangwa se bakabafungirana mu nzu ntibatume basohoka mbega uburenganzira bwabo bakabuhutaza oya nkange by'ukurikira amahugurwa y'abajyanama b'ubuzima urareba ko abona karabye nta myate nta mvunja nta n'umusatsi ubarengeye ngo usange bafite indabeshi usanga barabashyize nk'iyo ngiyo mu bikoni babakingira na hehe ariko abanjye ndabategurira umusambi bakabicaraho bakaganira n'abantu baje bakamenya ngo urugo rwacu dusuwe na runaka kandi akagenda bamuzi bakazajya banamubaza ntabwo mbahisha koko ntabwo nabihisha ni icyo wabwira rero bene ababyeyi bafite imyumvire nk'iyo ngiyo ni ukujya bakomera bagakomeza umutima bakamenya ko ari impano impano ikintu cy'Imana iguhaye bacyakira kandi abanyarwanda bajya baca umugani ngo ibyaha ikibazo irakirigatira niko bimeze nikiba kikuvuye mu nda nabo ntabwo nuba wishimiye ko wamera gutyo ariko nabo ntabwo baba barifuje kuba gutyo uretse ko ari Imana ibibahaye kuba gutyo icyifuzo cyabo bo baba basaba kwiga kandi nta bushobozi afite bwo kuza bashyira mu mashuri afasha bene abangaba kuko amikoro ntayafite ariko baba babyifuza kandi ifite nk'abantera inkunga kugira ngo bajyeyo nabashyirayo kuko byamfasha kugira ngo nabo ubwonko bwabo bukomeze bukore neza hari ubwo bajya bigunga wenda kubera kuba bari kumwe n'abandi badahuje ikibazo hari ubwo bajya bigunga biturutse kuba babana n'abandi bigunga abandi bana iyo baje baba bari bakina nabo nanjye babakinisha ntabwo njya ntuma bigunga bibaho nabo bwabe iyo umwe arwaye ubona undi yashobewe yarwaye ariko uko urabishimye bahora bishimye nta kibazo iyo wa muntu abatererana nawe ubwo wahise ubibona ariko abonye ko bishimye hari umuntu ushobora kuzakenera kukuvugisha no kukunganira watanga nka telefone ku byo yahita kubona ni nomero yanjye ni 07 784 74 02 urakoze Shuti za Filmax TV rero ka dusoreza no iki kiganiro tubashimira mwese mara natwe umunsi kundi kandi mwe kukira ibiganiro tubagezaho Imana ikomeze ibaho umugisha mukomeze gukora subscribe kwa dukurikiye ku nshuro ya mbere dukomezanye mwari kumwe na Ngabo Jean Pasteur